mba mugiye ndakwihanije nura mwana wawe mwana wanjye we ndabigenza gute ikecuru se ndasanga yahishije iforomo se ndamwaka ibiceri byo kudodesha iniforomo Uburwayi bwanjye ko numva burimo kugenda bundenza aba bana banjye rwose bazabasha kwibesha uko numva ndemba aba bana banjye mbona ntazi uko bateye bananiye ubundamutse mpfuye bakwibeshaho Imana yo mu ijuru niyo ikwiriye kuzanderera abana kuko ngiye ku bwanjye barananiye ariko se mama ko mba numva wivugisha ubundi bitabyawe njyewe impamvu nivugisha mwana wanjye ubu ngubu ndabona ndimo ngenda kandi nararembye ariko mwe ntimubizi mba numva meze nabi ngenda ariko wowe n'abasaza bawe wowe n'abasaza bawe sinzi ibyo mubamo ase mama njye narakunaniye wagira mugiye kumfasha urupfu imana ijye idufasha twese mwarananiye mwese ariko ase mama none uby'uyu munsi bimeze gute bose urabona hari aho mba nkuhishe iyo mumbwira mureba ukuntu meze umubiri waranzengereje namwe mukanzengereza murabona yuko ubuse nkurehehe ibyo mbatekera hari ahantu mbahisha muri uru rugo ngaho nawe reba uko wigenze nabigeze saba tutararya nuranateka reba uko mwigenza namwe ko mwaryaga n'abaciriye inshuro se ubu noneho nkaba narembye muracirirwa inshuro nande shaka abasaza bawe iyo bagiye mu namwe mwiyeranje nk'abana bose nimfa muzabeshwaho ni akusaba abakire bo ko batinze kubyuka saa moya zigiye kugera kandi ngo n'abana barajya kwiga mbese barabyuka ryari sikuwashaka yazaza aje gukora kandi afite ibindi bimugenza reka ngiye kubyutsa bari abanyeshuri bataza gukererwa sandrine Shaw aje tukamucyaye tukajya ku ishuri ko twakererewe. Ese umukobwa we n'undi wawe kuko mbona utishimiye. Ngo icyo nifuzaga ndumva ngenda mera nabi numvaga wareba uko ugenza abasaza bawe umwana wanjye ni wowe ndeba uri mukuru hano nubwo abasaza bawe bakuruta ariko niwe mukuru numvaga babashakira icyo baza bakarya nkareba icyo mparanira nuko mwakwiga nabo bakwiga kuko kwiga hari ikintu byazabagezaho uretse ko nonge numva ndemba narinje hano kota akazuba none rero have nihagurukire nigire mu nzu njye kuryamaho hanyuma nawe gira ibyo usigara ukora urumva ameze nabi rwose siko mbona bikaze koko siko mama arembye
Suu tuzabaho gute mana yanjye. Subu ngo mfite basaza banjye bakuru babagiye bayiruka hano mu gitondo. Ubu baragaruka banesha no mutwe. Ah mbaruka banyamagara. Subu ni tuzaba tujya ku ishuri witonganye ubundi wabi. Ah ko ndakwiyamira bigeze. Ah imana inwere cyayi nugire ku ishuri. Nushaka kireka. Ngabanya hindu. Se birambuza kukenya. Sundi wa mboko batinze kubyuka bona kuri abyuka bacyo. So ajure ku mushi. Gabanya hinduru. Kama wagira ngo se bacu bakabyaye. Wenda shaka kuzabibwira mama. Anja nda kubura watinze. Kaisa Andrisha ndabona amaherezo uzarogereta. Wa mazu ngeyo kanzuga nyamwe. Komo gusa kuzabitesha. Ngonde kumutu. Papa waramutse. Nase mu kibazo kibiri. Ngabuze cyo. Papa Sandrina arabeshye. Ariko basa. Ibyo ngivyo ryo. Bakoka ko basa ko nawe. Bana nite byanyu. Mama mezu te. Nese nese. Nese ko mba mwasakuje. Mama ni mudahana Sandri. Ngonda gacu. Wena bakumba bashaza ako abakobwa nta kinyabukura bakirara ndanini kaje uko niko yirirwa mora ku ishuri mama kandi cyaje mujye ku ishuri nta kindi kintu ushaka mama nyimvire ibyo nuko bizi ndabikora njye nguze nakabasha ko ari mukantuka gafite ubaraga bakagwinji sandini wongere kunkoraho abone yindi na sandi ibi ni ibiki none njye abakobwa muri cyaje muri cyaje hanyuma amaso naje ku makaye yawe Papa zamana tasigaye abona ku ishuri. Ari igase. Aho se wagire ko sawa. Abandi biga ari mu biki? Aba yagiye. Njaye se bamenye he. None si amasaha yashize tari mu ishuri ba wagiye. Nishi byo birakureba mu maso ya ishuri. Eh, sawa. Ndakufuma. Se, kampe gushogora ni ibindi. Se mushogora nayo. Naga tonchi gari na akanyagara. Ariko reka mpe kubikora. Nakibazo se mama nawe komeza kurwara Yiriwe mama we yagarisa koko nago murateka Ndaje njye kubaza na mama impamvu mutatetse Gadi Kara garuka hano mama ararwaye kandi mama ararwaye nane ubwo turateka Ubusubwo ngubwo nanimba mama rwaye nanubwo tuzongera ku Umva ngubwire Oya uzasubire ku ishuri nzanya nshaka ukuntu mushakire indazi ubundi uje ku ishuri ibintu byo kureka kujya ku ishuri nagaribye Eh nyine nimba mama rwaye tuzabaho gute Gihorere gari tuzabishaka ne Kani mwe cyane ngiye ku ishuri wowe ndabizi none mwe fadere mugiye no gucererwa muzuko samani gice zigeze kugira ngo koko bakabakanda iyo abaruswe uyu munsi none dufite test kuri tica yivuye kandi cyo gunzi wa munsi sana somora nazo ngarara Sheri nawe kunde utari kumwe ariko se Sheri iyo tre munsi bayi kongera tere rya oya nawe cyaryoshye mwa oya mwa wumva Shiri nawe kiraryoshye imwa mwambe kiraryoshye ubwo yego ubushaka byari oya kuri wowe kuryoha kiraryoshye ariko nyine ikibazo kirakonje oya none se kubeze umugabo atungwa n'amazi gusa oya ndaza kugura n'akantu gahe ariko banze mu cyaha cya mu gitondo sibyo shiri Samane urabona ko iyongeho primary twa dufite secondaire ubujyo abana batazabura ibyo kujya bya sasite ubona ko leta yashyizeho gahunda yo kujya muri primary kugira ngo
bose bajye bagendera rimwe. Urabyumva ko nabo? Eh. Ubwo niza kimwe rero suyize. Ikigaragara cyo nukujera zimwe n'ikirikona. Biragoye no kuzibona kuko amasoko yabaye menshi ufite urupfu nazo zirahenze. Ariko nukugerageza. Kugira tubafashe kuko urabona ko tugomba kandi no gushaka izindi kubana zo zimwe zijye zifasha bari abana bo hasi bo mu magaridiyeni kugira ngo bajye babibona bitabagoye kuko bo baba bashonje baracyari basoye bari kujya neza bari abo muri garidiyeni nta kibazo ko nabo bari kujya neza nta kibazo yego rwose harimo abatarabimenyera bitewe n'uburyo abana bari bamenyereye kugaburirwa n'iwabo ntabwo nyine ntabwo byoroshye ariko tugomba kubyitaho mfatanyije n'abandi bantu oya nibyo indyo yuzuye ifite intungamubiri itera imbaraga ibyo byose bigomba kugira gute bigomba kubonekaho eh turi kugerageza amata twarayabonye bakobwa murahaze turahaze wabongeze cyane ntabwo twe tugiye ku ishuri ariko ntabwo mfaranga yo gutega ntabwo mfaranga yo gutega ya modoka yaje batwara bitabwi hari nabyo cyangwa umwakero ikaba yabasize mu kawa mushaka n'umukozi yanagiye kandi ngo afite amafaranga yo gutega sinza hano nawe yakoye ngo muhamubaze je nayo mbafite cyangwa amafaranga turewe abayasize nesabura kuya abona kuyabona we wirirwa mu bahunga atari ku ishuri ngo ngenda yarwa mu bahunga nicyo nako ako papa nje asunye ngrasumva Bana njye ore kanigire kwishuri n'aka sanga n'umukobwa wa zabo mbabo. Yendere muri yapandana njye na namba ye. Mugaruka. Njye na ungaruka nigire kwishuri. Mugende muri muri akpanaro. Mugende mugende Tegi mujye ku ishuri. Ibyami byo bisura none mugoro. Nayo nka. Gashaka ya muri ya. Murebe bwa nyuma, mama muri rwose. Murebe bwa nyuma sugiye kujya. Uri yumva? Uri yumva. Uwo muri urakira mama. Yumva. Nta nubwo yatanze na mituweli. Tumujyane kwa muganga. Mama, ko numvuga ngo ndi mugiye gupfa. Musoza wasasha mama rwose soza wandutesheje amasomo oya nago giye gupfa iyo yazaga nk'umwarero kandi namushaka mama adore ndeka kujya ku ishuri kugira ngo mbanze mwite none mvara mwana wanjye ujye mu ishuri uzageze mwite nanjye nzajya mwite ese ubu wabishobora koko ujya kwiga ntabwo wabishobora ujye mu ishuri zo no kwiga bana ba ese uko numva tore nje reka ndi se ba bungu bo bari kiri bashiri bashaka ko bari abana uboga nono bakarenga uhinguka barenga uhinguka n'abacunga namubwiye ngo bacunge ukareba ko uko bajya ku ishuri ko bagerayo hari amakuru yuko Sandrina rimwe na rimwe atagira ku ishuri kuri amukobwa ni ukumwitonda tukamuganiriza ko afite imyitwarire ntazana arimo kuyikura muri yose cyane ko ubushize ntabwo agize amanota meza byashoboka hanyuma ikindi rero abona bariya bantu bacu bamaze gukura ntabwo ntakisanzura shaka tuzatembera ku mazi wanjye ahubwo tumuzabinza nka kwa igiseri gisiti nigera rwose ko ubumwe ni iyo yego sheri urakoze cyane rwose ko gutaka amazi urakoze ndakabura eee kamera ahandi sawa so shaka ishati nambare njye mu kazi nawe ukurikire bariya bantu Ako sheri ndongenda gukunze mama yanjye kuva umbwiye ko ugiye kunsohokana ku mazi ndishimye cyane ntabwo twari duherutse yo ni ukuri tuzajya ku mucanga urahazi igisenyi se ntabwo mazi se kutanjyana iyo ubundi urukundo rwacu tugomba kuruhugurwa yego sawa ndonyarutse
Nanjiwe, ndabigenza gute, mukecuru se, ndasanga yishije. Niforma, usenda mwaka ibiceri byo kudodesha uniforme. Ndaje gukora kaide. Mamanje ashire kabisa. Eh. Bise kuko ndagenda ngwire gukimama. Aho ari bari umuntu abanje se ubu, nibiyanje meze gutya, zose zashaje. Kuba baje mana njiwe. Mana no kudufasha kabisa. Esafi, bito ko wicaye hano wenyine. Nuko nyine byabyanshanye maze kwicara. Nakomeje kubona uri kwivugisha. Hari byagenze gute? Hari hari kuva kare se. Nakubonye kuva kare ubwo ushobora kubutambonye kuko nabona buri mu bitekerezo byinshi. Nabikaze nyine n'ibyo mu rugo mba ndimo ndatekereza. Tekereza se ubu ndamukecuru ararwaye ndatanga igenzi kuko wari umuntu abanjye na bashiki banjye mbega n'igihe mukuru mu rugo Shafi nyine biba bibabaje ariko nawe ugireka kwigunga gutyo si byo ninde naturi ibibazo byanjye ariko fisi rwose basi se abayobozi bazi icyo kibazo cyawe Iyo umukecuru yigeze kujyayo nyine ariko ntabwo yigeze ambwira ikintu mba ntabwo tubireke mba mubwire ntabwo ukwiye kwigunga gutyo rwose ntuzaza ugira ikibazo ujye umbwira iwacu barifashije nakakamama icyo gihumbi nka mwaka bibiri nkabasha kuba nakugurira amakayi kuko nanjye nshaka kuzajya umfasha mu ishuri ubwo se icyo gihumbi waza kimwaka imyaka ingahe yose ibyo byihorere sibyo ahubwo nyine ujye umbwira mu gihe ubona byakurenze zajya ngerageza nkufashe sibyo fi se ntabwo rwose aku umusore nkanjye unagira ngo umukobwa ngo umfashe oya se ariko nawe nukishyiremo ibintu ahubwo umbwire niba iwanjye narakazi oya ntabwo wareka kwiga fi nabonye uri umwana uzi ubwenge uri umwana usubiza mu ishuri pe ahubwo ndagira ngo dufatikanye n'ukuri ujye umfasha kandi sibyo ahubwo haguruka twigire no muri class sibyo naho ubundi rwose fi ntabwo ukwiye kwiheba ntabwo oya ntabwo ari byiza jya ugerageza nyine wikuremo ibyo urimo mu rugo byazatuma nyine ubwenge bugenda kandi bukagenda mu bintu nawe utazi ugomba gushaka umwanya ukajya wiga sibyo naho ubundi aho uzajya ubona byanze uzabwira ngo ufashe nta kibazo nyine ndahari kugira ngo ufashe hari ikibazo ntarebe nyine ntabwo nzi kwenda nawe waza ngo umwumvise kuko ntarebe nyine ubukoze kabisa Thank you.
Ni mana nak buat?
ibyo wibyibazaho basi nyine ni ibyo bigusabye. Naza kubitekerezaho, naza kubwira amakuru. Umva reka ngende ariko ibyo nkubwiye ntutabikora nge nzabyikorera gatinde gusa abantu batajya n'intebe yo kwicarira. Okay, musange handi njya musanga. Nta kibazo. Niriwe neza. Niriwe neza. Meza mu neza. Ugiye ngo yatafite yose. Yeye. Gutsi nayo njya kubabwira. Yeye. Njya kubabwira. Mugende mubwira ababyeyi banyu. Igihe cyo kwishyura kigeze. Yeah, we're back.
Now, if it Nadi, vai ficar no meu caixa de telefone.
Shaka, listen to me. This God, we was in the Gashu was in the candy. If you never was a more to me to the woman. If you are now a day, I get there. Wait up. Wait there, wait there. Dive it, Ravisha. Nari. Oh. Wenda shashonje wenda wiriwe nago yari ubitagurira ne
nitegura sandiri gusa umuntu atashye rinojoro arashonje da kanjye kubitegura ndebe ko ari bubirya ashobora kurenza aho kugihangaje ubusa urabona sandiri ne wanyu yarya uriya muceri avuye yariye inkoko kumwagiye mureka gusetsa koko ariko hari igihe umuntu arya atari ukugira ngo arya kuko ashonje ari ukugihangaje ijishe ni hanyuma bitanu papa yaduhaye se ko mama yambazaga yo twagaruye wigeze uyabona Jen, you just show her and not go ahead. Jen, you just go to Granaka's kind, Jim, but the Monday, Jiragas, Naka's kind. Mamma. Here. It's coming on my garden, I'm going to take a shoe. It's coming on my mamma's room. Mom. Mom. Nzabibwira papa. Simbizi aho aba yagiye mujye mumubaza.
Sandrine na tujyana ku ishuri nshoti migeri na mukurikira kanyica. We. Ndowe ndaza kubigenza ne. Sagiye kwaza yanyu rwose kunde inte impungenge bana banje ko. Se mama wabundo go koko sha Sandrine no kuri ne mushaka mu muganirize. Ahubwo mama hari ikintu nibagiye kukubwira. Ashaka kumbwira iki? Mama nibagiye kukubwira. Usko Sandrine kuba kanategeza zo ku ishuri. Ngo yaje ku ishuri. N'uyu munsi ntago yize. Ese ko wabonye natashye ubundi bigeze ubona nahana na Sandrine mama. Nari nzi ko Sandrine aryamye. Aryamye ubwo nyine ataryamye ndabizi. Ntabwo aryamye mu cyumba cyanyu. Mama reka Sandrine tumuve aho ngo hari ikintu bigeze. Yashatse kukubwira. Mama so nkunda. Ndagukunda cyane n'umukobwa wanjye. Mama kuko ibintu ndi bukubwira urabyakira neza. Sigurumva nabyanga mwana wanjye koko. Mama nyine hari umwana twigana kandi wabo ni abakene pe. Kubona ikayi biramugora, kwiga bikamugora. Kandi wowe wabyara abana benshi. None uwampaye amakayi koko mama nkamushyira. Uri kuri waruje se uri karitasi uri iki mu bintu ku buryo ushaka kujya gufasha abantu. Ariko mama ni wowe ukwiye kumbwira gutyo koko. Sebasi. None se mama ni uko ukwiye kumbwira koko. Mbese uramufasha mu buhe buryo? Nyine mama iwabo ni abakene, kubona amakayi yo kwigiramo biramugora, amakaramu ni uko nguko. Basi nagira ngo kuyo wari wampaye kuyo nari nasaguye basi nyamuhaye yigiremo maze umwe n'amafaranga ngura andi mwongere. Ngo mwana murigana? Mama turigana. Ni umukobwa se ni umuhungu? Mvira mama ni ukuri ni umuhungu. Ego ko mana nyagasani kandi wa mukobwa ikizanzana muri urugo nzagifatisha amaboko abiri. Ubwo utangiye gukurana n'ubuhungu bw'iki ariko mama urumva gufasha umuhungu no, ari ikibazo. None ngiye gufasha ugiye gufasha si urigiye icyo ugira ibyo ufashisha abandi. Ariko mama kuba ari umuhungu nta kindi cyavamo pe. Oya izo ngeso zawe ushaka kwishoramo ntabwo nzishaka. Mama humura ntukora si mama ntabwo unyizera iminsi maranye nawe koko tuvuga ko ntabwo nakwizera umbwira ngo ngiye gufasha. Irega mama no kubona amafaranga yo kurya ku ishuri birabagora nubwo bashyizeho iyi gahunda yo kujyajya bagaburira abana n'ukuri birabagora uzi kuyabona. Se mama umuntu yaba yabuze ikayi koko akabona amafaranga yo kurya ku ishuri. Mama wanjye rero ndagukunda urabizi ntabwo nakwifuza icyatuma ubabara ubwo nubona ari ngombwa uzamufasha. Mama urakoze cyane n'ukuri urakoze cyane.